babyeyi mfite n'umuryango wanjye ntabwo mbese ubwo nyine sinzi n'aho mbarizwa rwose mbayeho gutya none n'uburwayi bwakubitiyeho ubwo byabaye nabaye nabi rwose nta muntu ngira wamfasha. Reka nongere mbashimire n'abakunzi ba BRK TV, reka mbasuhuze ndetse mbifuriza amahoro ndetse n'ibyishimo. Reka nsuhuze diaspora mu bihugu bitandukanye ndetse n'abanyarwanda muri rusange, nsuhuza abantu bari mu bice bitandukanye bituye igihugu cy'u Rwanda. Murabizi ko nk'ibisanzwe mbasaba ko dukorana urugendo tujya gusura abantu. Kureba iyi nkuru uzi kwihangana nturire, cyangwa se niba uzi ko ubabara ntuze kureba iyi nkuru cyangwa se urwaye umutima. Ni inkuru iteye agahinda. Twarayobewe tujya gusura umusore urwaye umaze amezi 6 kubera ikibazo cy'inzara ndetse n'ikibazo cy'ihungabana cyo kubura ababyeyi biwe. Twamusuye kugira ngo tuganire nawe nka BRK TV muri rwa rugendo nge namwe dukorana rwo kujya gusura abatishoboye. Kabone nubwo yaba ari urubyiruko ashobora kubura akazi cyangwa akabura ubushobozi. Reka dukorane urugendo ngewe namwe dusura uyu musore. Murabizi rero ko nababwiye ko twakoranye urugendo, ariko aha turi noneho ni muri rwa rugo rwa mwana w'umusore warwaye. Batubwiye ko amaze amezi 3 arwariye mu nzu, nta mituweli nta n'ubushobozi. Ni nyuma yo kubura ababyeyi biwe akarwara ihungabana, agahitamo ko n'ubundi buzima bwose busa nk'ubwamurangiriyeho. Turaza kumusura gusa uwatuyoboye tubwiye ko akunda kuba aryamye mu kibuga. Turaza kugerageza uko dushoboye kose tuganire nawe uko byamera, atubwire bimwe mu buzima bwe cyangwa se mubangamiye. Twaturutse i Kigali twanahageze yewe. Reka rero nka BRK TV aho mutari tujye tuhababera, mukomeze mudukorere subscribe. Reka tuganire nawe ko twageze iwe, turagerageza gukomanga, ariko keshi abari hanze aho turi mu mubone niho turi mu mukoreshereze. Wenda birashoboka ko ashobora kufite umuturanyi cyangwa se nta n'uwo afite. Reka tuganire nawe, mukurikirane rero ikiganiro uko kiri buze kugenda mu gihe twakoranye urugendo. Reka nongere mbasuhuze rero bakunzi ba BRK TV, mbifuriza amahoro ndetse n'ibyishimo. Reka mbifurize kugira urukundo ndetse n'iya gahunda yacu yo gukomeza gufasha abatishoboye cyangwa se abadafite ubushobozi muri rusange, imfubyi ndetse n'abapfakazi, abana bo mu muhanda ndetse n'abakene batishoboye. Hano nababwiye ko twanyarukiye mu Bugesera, nako twanyarukiye za Kayonza ni inkuru yari imaze igihe bampamagara bambwira nti rwose Stone w'abanyarwanda kuri BRK mutabare mukorera ubuvugizi uyu mwana w'umuhungu maze amezi 6 aryamye mu nzu arwaye, ntacyo afite cyo kurya, natwe ntacyo dufite twamuha, ariko hari icyo mushobora kubikoraho abagira neza bakagira icyo bamumarira. Mushobora kumubona ari umusore ariko avuga yuko indwara yamufashe ntazi uburyo yamufashemo. Ubu umuntu areba nabwo twamukuye mu nzu tumuzana hano ariho yicaye. Ni inkuru y'agahinda. Inkuru yankuye i Kigali nkajya Kayonza kugira ngo tubashe gusura uyu mwana w'umuhungu ubona akiri muto, ariko avuga ko abonye ubuvugizi akavurwa ndetse abonye icyo kurya yabaho neza. Reka tumuhe ikaze kuri BRK TV, nubwo kuvuga ari ntajwi ariko aragerageza kugira ngo abashe kubabwira agahinda ke ndetse n'inkuru y'uburyo yatangiye. Reka tuguhe ikaze kuri BRK TV. Bite? Makuru meza. Na mahoro. Ngaho yegereze mikoro neza kumva kugira ngo bashe kuvuga neza. Witwa ndamazina yawe? Amazina yitwa Ndayishimiye Eric. Abamaze amezi 6 ndwaye, nta muntu ngeraho, nta kintu bufasha ngira, nta muryango. Mara kurwara rero guhunda ahangaha mu nzu, keretse iyo hagize nk'umuturuka hirya no hino akaza kama wenda nk'akantu ko kwifashisha, ariko nacyo ntabyo bimarira. Kose mugiriye neza mukamubufasha wagerageza kubaho. Nagerageza kose. Inkuru yawe yatangiye gute utangiye kurwara, cyangwa se inkuru y'ubuzima bwawe iteye ute, imeze ute
ubuzima bwawe ni story yawe ushobora kuganira y'ubuzima bwawe bubi bwakubayeho n'ubu bwifatanyijeho ni nk'iyi? ubuzima bwo ntabwo, kuko nta babyeyi mfite n'umuryango wagira ntago, mbese ubwo nyine sinzi n'aho mbarizwa rwose, mbayeho gutya none n'uburwayi bwakubitiyeho ubwo byabaye, nabaye nabi rwose, nta muntu ngira wamfasha. wafashwe wigenze gute? wafashwe gute? Ni ibintu byaje birizana rwose, ntabwo nzi ukuntu byaje. Nararyamye ye kubyuka biranga, ubwo rero mbaho ngaho kubera nta muntu nagira nabwira ibyanjye, ariko nk'uko mbabonye wenda hari mufite nk'ubufasha mwamfasha cyangwa mukankorera nk'ubuvugizi. hanyuma rero kubaho ubuzima bwawe ubu ngubu hano uri, naho kuba twabonye ari ikibazo, hano uri ubayeho gute? ko guhaguruka nabwo ari ukuguhagurutsa, nanone hano hanze uba uryamye, dore utuye ahantu hitaruye, nta n'abaturanyi benshi ufite imbere yawe. we ku buzima bwawe ubaho gute ubu ngubu? none kurya burya gute? bigenda gute? Kurya ko ntako, ubwo nyine hari igihe haje nk'umuntu witemberera, kuko hano hafi hari abahinzi bakunda kuhahinga, bakaza babona uko meze, akaba yakura nk'icyo kijumba akakinyokereza nkakirya. wagerageje kujya kwa muganga se? Kwa muganga si ubwo nagiye gute, kandi nta mituweli mfite, ntaki no kwa muganga, kandi sinzi nimba nabasha kugerayo. Iyegereza mikoro neza kugira ngo tukumve. Hanyuma amezi 6 umaze urwaye, ubona nta kintu gihinduka mu gukira, cyangwa n'ubundi bigumya ari bya bindi? Ubundi bigumya ari bya bindi rwose, n'ubundi se ko nta mutimba nari nanyweye, nta no kurya, kandi n'inzara ibi narimo, urumva ko gukira ari hafi ya nako, nta n'icyizere unyifite. Nta cyizere ugifite? nta muntu wo mu muryango ujya ubasha kugusura se? Ntawe, nta n'uwo nzi, nta n'urangeraho. hanyuma iriya nzu ubamo rero? Iyi nzu rero ahangaha mumbona nayijemo gutya, sinzi nyirayo, nyiberamo gutya, ntabwo nzi nyirayo, na nyirayo ntabwo uramubona? ntabwo ndamubona. cyangwa ubamo nyine kuko irangaye ntinafungwa, dore nta n'urugi rubaho, ni ikintu kiri aho n'ubundi ntabaza ngo agukuremo. ubu si amazu baba barasenye wiberamo gusa? niyo wiberamo. hanyuma se nta n'umuntu uranyura hano utuye, dore utuye hano hasa nk'aho ari wenyine, ngo avuge wenda ko haryamye umuntu, nk'uko natwe batubwiye ati hari umuntu watubwiye iyi nkuru, ni umuntu wanyuze ahantu asanga uraryamye, buri munsi ukahanyuza agasanga uraryamye. none se ubwo ngubwo hagize wenda nk'umuntu ubivuga nka gutyo, ubufasha naba narabubonye, uko rwose kumbaza nk'abahinzi wenda baza nko guhinga hafi hano, yaza wenda avuga ngo hano hari urugo, ngo reka njye gusaba nk'amazi, yaza nk'hano agasanga nta mazi gahari, ubwo ngubwo rero icyo agiye kuzanamo amazi, akajya kukizanamo amazi hariya epfo mu gishanga, ubwo nanjye nkaboneraho akampaho nanjye nkanywa, kuko sinabasha kujya kwivomera. rero ubwo uri gututubikana kubera ikibazo cy'uburwayi. ese uba wumva uramutse uvujwe wabasha gukira? none se nakira? none se umuntu wageze kwa muganga ko ntakinanira nakira? ko ari ibintu byizanye se. iyo wumvise uba wumva urwaye iki muri rusange? numva umubiri wose ndwaye, nta n'ikintu rwose, nta n'uruhande natababaramo. kuva mu nzu se kujya kwihagarika bigenda bite? ni ugukururuka nyine nkagenda, ubwo
nkamara igihe kinini njya kwihagarika nyine ubwo ngubwo nkagera hanze ndiyandana nkagera hanze ugenda ukagera hanze nicyo gihe umara. Hanyuma se noneho uba wumva muri wowe ubuzima bwawe, uba wumva ufite muri wowe, uba wumva imbaraga zawe zigarukiye ku buryo ugiye kwa muganga wumva ko ufite icyizere cyo kuba wakira? none se ko nyiri mutoya rwose ndacyari mutoya ntago imbaraga nyize nabona imbaraga nkakora nkiteza imbere nk'abandi. Ugakora ukiteza imbere, bivuze ngo ubaye uvujwe wagerageza gukira ukajya kwa muganga, wamara gukira wenda umuntu agashaka icyo wakora kugira ngo ubuzima bukomeze. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 24. Imyaka 24. Wabuze ababyeyi kuva ryari? Wabuze ababyeyi hashize nk'igihe kingana gite? Ndumva uyu mwaka ari nk'uwa gatatu. Umwaka n'uwa gatatu. Ubuzima ukibora ababyeyi, ubuzima bwagukomereye bingana gute? Ubuzima bwabaye nabi nyine, mbaho nabi ubwo ngubwo nyine, kuko aho twabaga twarakodeshaga sinari kugira imbaraga zo kujya gukorera amafaranga y'inzu, ubwo nyine mpita mbaho nabi no mu nzu mvamo, ubwo njya kwibera muri kiriya kizu twabonye, kiriya kizu hano mu Nsanze. Ko nta matero ufite uryamaho ubayeho gute kandi urwaye? Uba wumva ubuzima bumeze gute? Nta matero ufite, ntacyo kurya, urebye uri umwana mutoya ariko wafashwe n'uburwayi, amezi 6 yamaze ubayeho gute kwera? Amezi 6 mbayeho nabi nyine, nawe urabibona, kuko nta hantu nabasha kuba naguhisha rwose, ugire mwakira kizu urebe nta kintu kirimo, no kwijyamira hasi nyine nk'inuza, ugategereza ukuzanira icyo kurya. Bagira neza rero dukunda gukorana urugendo, bakunzi ba Berike TV, babyeyi aho muri, uyu ni umwana mutoya. Ni umwana mutoya ubona akababaye kandi afite agahinda. Ni umwana mutoya ubona ko no kubona inkweto zo kwambara no gukaraba ibirenge murebye uko bisa ni ikibazo. Ibirenge byo byuzuye ibyondo, byuzuye ibitaka, umwenda ushobora kuba udaherutse gufurwa. Araza kutubwira se kugira ngo afure imyenda bigenda gute mu gihe arwaye indwara. Ni umwana w'umusore utabasha guhaguruka ahari, ariko avuga ko aramutse avujwe ari ibintu byizanye yabasha gukira. Araryama, yagire neza umugira neza akamuterura akamuryamisha hanze. Ubwo twamusagaga mu nzu, twitabaje inshuti zari ziri guhinga hafi aho zibasha kumuduterurira. Basi abagira neza, mukunda kugira neza, mugire ikigongwe basi mugire uyu mwana w'umuhungu neza. Ese niba hari icyo ufite wagerageje ugaha mugenzi wawe? Ese uyu mwana w'umuhungu ntago yava mu Rwanda rw'ejo? Nukuri ndabasabye abanyarwanda muri mu buryo bitandukanye, mugire icyo mufasha uyu mwana w'umusore. Nyamara uri umubyeyi ukamufasha, waba ukoreye umugisha. Erega ntago ari umubyeyi gusa, nawe urubyiruko ufite ubushobozi buruta ubwe, wagira uko ubigenza basi ukagira ikigongo. Basi gira uko ubigenza ubashe gufasha uyu musore. Ni umwana mutoya cyane, umwana w'umusore utaruzuza n'imyaka 19, urumva ko kiba ari ikibazo. Basi nubwo wamuha umwenda wo kwambara, nubwo wamuha udukweto two kwambara, basi musore naye mukobwa ubona uri mu kigero kiwe, gira impuhwe basi ugira icyo umumarira. Erega no kurya ni ikibazo. Ese wagize icyo umumarira mu mirire ye ndetse no kurya kwiwe? Nubwo wamugurira isabune yo koga nabwo waba umufashije. Yewe tuzafata umwanya dufata urugendo, n'ubundi nubiduha tukabimushyira, cyangwa se ukohereza ubutumwa, ubwo butumwa buzamugeraho kandi tuzaza kumureba. Nkuko twamusanze hano, ese ufite ubushobozi bwo kumuvuza, wamuvuje basi akabasha gukira. Ni umusore ubona akababaye, ufite agahinda, bibabaye cyane. Mana, tabara abana bawe, kuko abababaye bo ni benshi, ariko harimo abateye agahinda. Hanyuma yuri gufura bigenda gute? Wambaye imyenda isa nabi, unarwaye, koga, gukaraba bigenda gute? Basi tubuganireho gatoya. Bose
ibyo byose sinkibikora kuva narwara. Ntabwo nabona imbaraga zo kumesa, sinabona imbaraga zo gukaraba, ubwo nyine niryamira gutya nkabona bukeye nkabona burisha. Nta mbaraga nabona zo kumesa, kandi n'agasabune sinabona amafaranga yo kujya kugura isabune. wabona amafaranga yo kujya kugura Nabona isabune. n'imbaraga zijya kuvoma amazi Turava hano tukugura isabune rwose ntugire ikibazo. rwose Hanyuma mukozi. abantu bakeneye kugufasha bagufashiriza, uraza kuduha nimero yenda y'umuntu uzi cyangwa muri aba bahinzi bahinga hano, cyangwa twazagaruka kugusura. Nkabaha nomero ko mugize neza mwazagaruka kunsura mukomeza. Urumva uvujwe wakira nta kibazo? Uvujwe ndumva nakira. Babyeyi rero, nanjye kenshi nababwiye ko hari inkuru nkora zikanira agahinda. Umwana w'umusore amezi atandatu agiye gufunga amezi 8 aryamye mu nzu, ntacyo kurya ntacyo kunywa. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ugize ikigongwe nk'umubyeyi aho uri, basi korera impuhwe z'Imana, ukore impuhwe z'Imana, ubashe basi kugira icyo wamarira uyu musore. Erega niba wicaye mu nzu ufite icyo kurya, hari abandi hano hanze bababaye. Ntabwo ikosa ari iryawe koko pe, ariko hari icyo wabihinduraho basuba ubuzima. Kandi ntabwo abantu twese tubayeho kimwe muri iyi si. Basigira impuhwe, ugirire impuhwe umwana nk'uwawe. Uyu mwana ni umwana muto, ejo yava mu ndi muntu. Ese ntiwakwifuza ko yasubira ku ishuri cyangwa mu ishuri ry'imyuga? Basigira uko ubigenza, kora mu ntoki z'Imana nk'uko Imana yakugiriye neza, nawe ugirire uyu mwana neza. Reka ngiye mbashimire, ndetse nshimire n'abakurikirana Berk TV. Reka ndetse mbabwire ngo Imana ibatize imbaraga ndetse ibatize n'umutima mwiza wo gufasha abatishoboye. Ariko inkuru y'uyu mwana base muyisakaza ahantu hose abona ubufasha. Reka mbabwire ngo nge mwabanaga muri iyi nkuru cyangwa se muri iki kiganiro ni Stone w'Abanyarwanda. Reka mbabwire ngo muhorane amahoro y'Imana, kandi Imana ikomeze kubarinda, ibahe n'ubushobozi ndetse ibahe ubuzima n'amafaranga. Reka mbabwire ngo bye bye.